nitango ryo padre abuye biro mama papa buriya kubana nabanye nawe no kuganira nawe byaramfashe cyane ku buryo mbana n'abanyeshuri icyo ni kimwe icya kabiri nuko hari inama nyinshi yangira ku byerekeranye n'umuziki ndetse n'imyitwarire y'umuhanzi ibyo bigatuma umuntu adapfa gukoresha impano yuko yishakiye kuri wayitagaguza ayigura amafaranga ku mpano yaguza amafaranga kenshi ikunda kuzima vuba kuko amafaranga arakurura kandi ashaka inyungu zako kanya rero umuhanzi nyamuhanzi ntabwo agombye kubikora ashaka inyungu zako kanya nuko ubu ngubu turi mu gihe cyo kwihuta n'iterambere bakavuga ngo niba ufite impano ibyaza umusaruro ariko nanone nuko ibyaza umusaruro byagombye kugera aho binyura kugira ngo bitabangamira la qualité y'umuziki kuko nyine umuhanzi yari we ntago ari umuhanzi wihaye imana gusa nk'umukristu nubwo waba uri hanze guhima indirimbo y'imana guhima indirimbo isingiza anniversaire y'umuntu guhima indirimbo byakorwa n'uwo ari we wese iyo ataza kuba wihaye imana njye uko mbibona yari kuba ayoboye nk'itorero ry'igihugu uko mbibona kuko n'itorero ry'igihugu ntago ushobora kujyanamo ibihangano bipfuye mu magara bipfuye ukuntu baratoranya naho bakare bihuje n'umuco nyarwanda kuko nibo baduhagarariye mu kwerekana umuco kandi umuco ugaragazwa bwa mbere n'indirimbo ubuzima bwe umuziki wafataga umwanya muremure cyane umuziki ni ikintu yakundaga yemwe no kurya akabatana rya yashatse guhinga yakundaga kuba hariya hirya mu ntuza mu kibuga hariya mu kibuga cya basket mu masaha nk'aya cyangwa mbere ya saa yine mu masaha yine kuzamura hagatanga akahamara igihe kirekire cyane akahashobora no kwamara n'amasaha ane n'atanu akabona arimo afite amabi impapuro mu ntoki akanaririmbisha we nta n'abafite ukabona ari gutanga muziki ahubwo hari n'ugeze kuza akarambwa ati bati ngo ni cyo kureba ibyo muziki ari gukora akekaga ariko yahuye n'ikibazo ati turirukanka duhagarara hano hagati ibi bigori nta byari bihari nuko tamubona ati niyo ufite impapuro ze ari kuririmba akagenda agira agahagarara mu buzima bwe ahubwo banza no mu guhimba kwe banza byaraza agahagaze yarahagararaga ntabwo yaruhaga nuko ntawajyaga kumubaza ngo uri kugira ute gusa twebwe twarabibonaga ko ari mu bintu by'indirimbo yigishaga nk'abana indirimbo ikaba yabananiye yarababaraga cyane akazongera akabasubirishamo ariko bari abahungu bameze bate rwose kuki batabifata kugeza igihe bazabifatira ukabona kandi iyo yaba yashoje n'indirimbo hari n'igihe ngo n'indirimbo yanaraga zikorana nijoro ukageza na saa saba na saa munani akicaye indirimbo yaba atarayisoza ntaryame kuko muzanarebe no mu ndirimbo ze yagiye yandika ahenshi iyo yayirangizaga yashyiragaho isaha yayirangirijeho n'iminota n'itariki akabishyiraho ku ntuza ze ku ndirimbo ze muzajya mubibonaho kenshi mu mibereho yonyine yari umuntu wihangana yari umuntu udashaka kwereka abandi ko babara ariko njyewe narabibonaga kuko twabaga turi kumwe kenshi ariko nanjye nashaka kumwereka yuko ariko bari kujya guhita yashaka iyo nihangana ati ntabwo ari cyane akanyihanganisha nk'aho ari njyewe urwaye yari umuntu udashaka kwereka abandi ko babara n'ubu barabizi kuko niyo imeze nk'aho ari inganzo y'umuziki nyarwanda iyo ugiye kwinjira mu muco nyarwanda no mu mateka y'indirimbo z'inyarwanda usanga izo twita intwatwa arizo zihatse mu muco nyarwanda intwatwa ni indirimbo zihimba ubwo ni sitire nyine yabo tuvuga ngo nk'umutwe ubizi neza ni sitire yabo n'iyo utabutseho bari kurimba ubu ngubu bishyize hamwe kuhava birakugora kuko urumva iyo avuze ngo
Wawinjiramo niyo mpamvu iyo utabirimbye gutyo nyine birakugora bigaragaza rero afite uko yarameze naho yabaye kuko ni umuntu wagiye mu itorero nyarwanda akiri muto cyane kandi nkuko tubizi kugeza n'ubu nuko bisobanurwa ntabwo itorero nyarwanda ryigeze riheza umuntu n'umwe itorero nyarwanda ryakiraga abantu bose abigahuza abanyarwanda bose nkuko bigenda ubu ngubu afite ibyo bakora ubu ngubu n'ibyo bavana mu muco mu Rwanda rwo hambere abantu bose baranezerwa bakavuga ati umva ibintu byiza yaririmba agoshya ukavuga utumva umunyarwanda wanyuraho abantu bari kuririmba kinyarwanda ukumva uranezerwa hano yaratangiye gusaza hano ni mu chapelle ya seminari ubwo bari mu misa. C'est difficile de décrire un monument. Seigneur Dominique, vous avez dit que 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 vous dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez ingufu ariko hora yambaye ikanzu ku buryo ndetse bajyaga mu mikino bakavuga ngo buriya munsi y'ikanzu afite agapantaro gacitse hazima ni hasi gusa ndetse gizima atayikuramo ariko yagije ni ikintu byabashaka kwiganira Seigneur Dominique ni nawe nyine watangije fanfare karangashya muri iyo rejiyo n'ibindi bakatubwira ko mu byo Musenyeri Bigirumwami yari yamusabye hariho no kuzana iyo innovation muri seminari yaje hano yigisha ibintu binyuranye ariko hari ibintu bibiri mbona bisa naho ari umwihariko namubonyeho mu myigishirize ye icya mbere nuko yashakaga ko abanyeshuri bagira kudeyi kumenya kureba kugezaho nko muri examen yatubazaga ati ririya shuri mwigiramo hamenetse ibirahuri bingahe cyangwa harimo ankiriye zingahe nuko tumenye kujya tureba aho turi ibihari ibibuze ibyiza bihari n'ibindi iyo sens d'observation bita coup d'œil muri savoir vivre yarayicengezaga cyane icya kabiri ndetse wagira ngo ni nka kuri yari yarahimbye kumenya gusobanura ibitekerezo iryo somo yitaga de méthode notionnelle explanandi yakubazaga ngo nibuvuze umuntu usubize nk'umunyarwanda usanzwe ngo umuntu ni umuntu nyine ahubwo ukamenya kuvuga ibimuranga ikimutandukanya n'ibindi bintu ibyo mbivugiye ko mbona yari umuntu ushaka ko tumenye ubwenge nyabwenge kuko umuntu uzi ubwenge numenye gusobanura igitekerezo n'umuntu umenya kwinjira muri environnement ntahanyure nk'utahigeze cyangwa se ngo ibyo yanyuzemo abatabibonye iyo kudeyi niyo capacité de s'expliquer convenablement ni ibintu bibiri mbona bikomeye namwigiyeho
iki cyumba turimo kibukiye hano nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi kuko cyabaga hepfo ariko kiragaragaza ko harimo ibikoresho by'umuziki ekipe ya fanfare ikoresha buri cyuma kiba kiri ukwacyo biba bitandukanye kugira ngo bibe fanfare nuko ibivimo byose biba biri kumwe urabona nk'ahangaha urabona iyi ngoma ya Kinyarwanda twigeze kuyifashisha igihe ingoma ya kizungu yari yagize ikibazo twifashisha iyi ngiyi ya gakondo urabona hano dufite ibyuma bya kor mekor ushobora kubona ikindi kugira ngo ni kimwe n'iki iki kijya mu rwego rwa Claremont hanyuma dufite hariya saxophone iriya kuva byatangira hari Kayanza kuva kera noneho icyo kiba cya Kayanza uko kibona gutya bigitangira se niyo habanje akurikizaho groupe scolaire abandi bose baje nyuma hariya ababikira bahatuye ubu ngubu ba 7 sa ntabwo bari bahatuye hatuye les soeurs des anges nabo bahanze baje bahatura urabona hano hatuye bene bikira urabona ko ari na batima imaze iminsi hirya iriya centre pastoral yubatswe rwose mu myaka za 1989 kimwe n'ibindi bigo byose biri hano ariko ubundi hano kuva kera na mbere y'uko seminari haza hitwa Kayanza n'ubu harakitwa mu Kayanza natugira impamvu abazungu bakizi baje inaha bahisemo kano gasozi ka Nyundo kugira ngo bashyireho ubundi rero preference yabo akenshi bakundaga kujya ahantu babona nta muntu uzabasagarira kuko iyo barafite igitekerezo n'ubu kandi nawe ugiye guhitamo aho uzubaka ntabwo wahitamo aho umuhanda ushobora kuzasenya nyuma y'imyaka 20 ujya kure y'umuhanda ubwo rero strategy yabo yari iyo ngiyo naho wubatse hose bagiye bubaka mbere urebye ngira urinda ukuntu ameze ubona naho Musenyeri bigira umwami ajya kubaka seminari hariya ni ukubera yashakaga yuko haba hafi ya katedrali cyangwa nuko yari akunze kino kibaya n'ubundi seminari ntiyatangiriye hano yatangiriye ku murama ubu ngubu ni muri diyosezi ya Ruhengeri ariko hose hari diyosezi ya Nyundo ubwo rero kuyimurira hano ntabwo ari ukundi kibaya gusa ahubwo ni uko irerero ry'abasaserdoti ryagombye kuba iruhande rw'umwepiskopi noneho iyi norise yaje kuzamo nyuma nk'ishuri ry'abakobwa kuko yabishyize imbere urabona ko n'ishuri ry'umuramba ry'abakobwa yarishinze icyo gihe muri iyo myaka n'iringiri ryo muri iyo myaka kuko uburere bw'abana b'abakobwa yabushyize imbere cyane nabonye umupadiri rero intangarugero umupadiri wari we wese noneho ikindi ukabona ari umuntu w'umunyarwanda ufite umuco w'ubunyarwanda kandi utoza n'abantu kuba abanyarwanda